Vietnam. Ego! Amen. Amen. Ndumubyeyi wabana beshi ariko nabafite ma. Hanyuma uwo muntu muhagararanye mukebukeho gatoya mubwire ngo grace aragusuhuje mu izina rya Yesu. Hanyuma si ubwa mbere ngeze hano hamaze kuba nko mu rugo. Amen. Uwo muntu muri kumwe mubwire ngo grace akunda umuntu ufashwa kandi agaseka. Utaza kukibagirwa. Mumbwirire ngo grace akunda umuntu ufashwa kandi ukagira ute dushingiye ku isiri kubaga nta kinyage ugera mu ntacyo bitwaye nushaka yingira gurya ntacyo hari ibintu biba biri gupfiramo. Haleluya. Arababyizeye se turi kumwe rata tuvuga ngo amen. Ndabizi ko guseka byongera iminsi yo kubaho twagiye tuyiboneye Imana twagiye tubona iturengera mbese kunezerwa mubwire ngo byiciperereze. Ese kutabimubwiye mubwire ngo yunezerewe byiciperereze. Nta muntu wakubonamo umubabaro, nta muntu wakubonamo agahinda, nta muntu wakubonamo gusekerwa abambishe Imana. Haleluya. Hanyuma unezerwe satana afate kumwako. Ese murahari cyangwa ntimuhari? Unezerwe satana afate kuki? Ubuka karabaye ndatangiye kubasetsa. Rata sinari nkiri kubibwira. Hanyuma ndi umujene nawe urabibona ubwo nshatse kuvuga ko ndi mwiza. Haleluya we. Amen. Warebye uwo muri kumukambwira ngo uri mwiza rega muheke ya ntago tuba tuziherutse. Hari igihe byahita bihura nuko ari umugabo we bahagararanye agahita ariko ntagira umuntu usigara atari bwiye undi mubwire ngo uri mwiza. Mubwire ngo uri mwiza. Iyi Imana yakumeneye amaraso ku musaraba umva bimubwire neza umubwire ngo ndi mwiza. Naratsindishirijwe undi umutsinzi sinyiri umunyamahanga nahinduwe uwatoranijwe. Naratsindishirijwe Ubudi
bicha, le oui faoui. Si distance, ou ali oui distance. Ali desta, ou a desta. Nara, si de xiris go. Nara, si de xiris go. Iyoroshe umubiri wawe febri. Rekura, rekura marasa temere mwana. Oya iyoroshe. Iyoroshe ingingo zawe zikore. Ndabeshe se. Irekure uje wumva. Ayiwe gada distiwe. Hallelujah. Amen. Ibibi niyo wihaye kwikomeza Yesu ntabwo azavuba. Yego. Ahubwo birasaba ngo nubwo baba ufite ikibazo gikomeye wiyoroshye. Iyoroshye mu burwayi iyoroshye. Haleluya. Haleluya. Abantu bashimbere y'Imana haleluya. Haleluya. Abantu turi imbere y'Imana haleluya. Haleluya. Ikibazo wazanye gihindura ubusimbere y'Imana. Hindura icyo kibazo kikumaze higihe ubusa imbere y'Imana. Hindura ubwo busomeri ubusa imbere y'iki Imana. Mucabe kumubwira ndi yoroshye twageze ku mugabo ushoboye byose. Aho bafashwa niho ndaje. Turahari. Ngo njewe ndiki? Ari niho ndaje pe. None ahantu hari inzobe ho ndi abaze kose ziharira. Anje kuvuga ngo ahantu hari inzobe niho njya none ari harazira hari. Ari hariya nkundi nzobe kubi niyo mpamvu nanitukuje ndapfuba ariko hari abantu turi kumwe ngo tuvuge ngo amen amen Yesu ashimwe mugabo Yesu numugabo numugabo w'intwari numugabo Yesu we numugabo Yesu numugabo numugabo w'intwari numugabo kuririmba nubwo mfite ijwi nyine rimeze gutya mavuta ariko nkunda kuririmba kubi urumva hanyuma nuruka hafi yo mu birembo bya kinyi urumva katari hano hafi ndi umuyobozi w'icyumba cy'amasengesho cyaho Yesu ashimwe nkaba ndi umukristo w'itorero rya Karumeli rikorera mu Masizi Yesu ashimwe cyane abera b'Imana amen ubwo sinivuze neza rata nivuze neza ntacyo nshigaje Imana iduhana umugisha ndanezerewe kongera kugirirwa icyizere n'itorero bakongera kunyemvita abasomye siko bavuga ariko umuntu muri kumwe nimba yazanye umubabaro umubwire ngo umubabaro w'usohore ahubwo abe mu bihe byo kwishima erega iyo wishima ntabwo umenye uko ikibazo kigenda iyo wishimye ntabwo umenye uko uburwayi bushira Yesu ashimwe yambwira abantu ngo ntabwo nari kuba nishimye nkubitwa ngo nanirwe kwishima ubu ngubu nta nkoni imperuka amen bivuze ngo rero ikibazo cyose wazanye imbere y'Imana ubwire Yesu ngo nta wundi wabikora ni wowe tuyihereze icyubahiro abantu bageze ahera h'Imana hanyuma wicara urambuye amaguru neza kugira ngo nibavuga amashu yakome bize kugenda wiyoroshye
n'ukwiroshya mwana ibi bintu ni danje ibi bintu hanyuma rero ngende umuhanuzi w'Imana amen ni njangu ndakuvuga ni amen kwese amen tugiye gusoma ijambo ry'Imana amen Imana ihu mugisha abantu mwese mwageza aha hantu ariko icyo tuzi neza nuko Imana ishoboye cyo tuzi neza nuko Imana ihari cyo tuzi neza nuko Imana igirengera iyi Imana igivuga yaragize ikagira ute igasohoza hashimwe Yesu waje wacu amen ese wowe yaraje cyangwa ntabwo yaje muramburira ibiganza bwe ngo hashimwe wowe gitare waje wacu shimi Imana ko nange nararitse nararitse ne nakuraritse mwa kure ku Imana ugurumva ntagize umugisha mwantunzeho umugisha ababyeyi eh mumusha eh nararitse ne yaje kwikuntuza ana mukeni nti nange njya nguherekeza nange mperekeza ugurumva rero Yesu arahari amen irene twasenganye kera cyane 2014 kuko nyoboye icyumba imyaka myinshi guhera icyo gihe cyose nayoboraga icyumba cy'amasengesho irene ndi kubeshya nabanyirinde kwe bari aba Ernest buri abarazaga bagahina amaguru mu cyumba bavuga nti Yesu aravuze amen Yesu ashimwe rero siko numva ngiye gufashwa mu kano kanya umva no iyi Imana iri hano pe rene no baha amavuta y'Imana muriho ajye tugenderera mu cyumba cy'amasengesho n'icyo gihe yarazaga tukavuga gitare hanyuma tugataha tukavuga ati turayivuze pe kuva rero icyo gihe na nubu turacyari bamwe na Irene Imana ishimwe niyo mpamva hana ntumye ngenda niruka Irene ndabeshya nubwo yaba ari gahunda yindi y'ahantu nemvizwe ndiruka bitababwira nti wapu mu papa unduta ya ntanze ahantu ndagiye Yesu ashimwe rero naye nabimubwiye nuko urambwira ati crash turajyana nubwo nyine nari mfitanye nayo nanyayo turajyana Imana imuhe umugisha Yesu ashaka gutumira umuntu w'umugabo ngana kuri urya ibiryo yihahiye n'abana n'umugore urumva byoroshye Imana tuyishimire ko yemeye ko hagera Yesu ashimwe amen shimiye rero Imana yo kabyara yongeye kwemera ko ngaruka hano ndumva ngiye kureba muri Bibiliya hayirebamo neza pe neza kuko Yesu yaraye abampaye urumva Yesu yabampaye Yesu nimba ari ikintu yakoze ku maso ya grace Irene ni wujye umbwira ngo Irene twamenyanye mpanuriranga muntu sibyo Irene na Nuria Clementine akubwira nti yirebesheho ngasoma imibare irangiranga muntu nicyo gihe twamenyana akajya mbwira ati ariko ntabwo ubu muzi nti none se namumenya mwana irame bare wayifata ariko nimba ari ikintu njya nturizamo ni ikintu Imana yambwiye mu iteraniro icyo kintu ntabwo njya nkigiraho commentaire Imana yambwiye ngo mbabwire ngo yiyumvishemo kubagirira neza yubwayo yabyiyumvishamo apana abantu oya Imana yiyumvishamo kugirira abantu bayo neza abantu bayinapse imbere abantu bayitinze imbere abantu bayambashe irongeye yiyumvishemo hari igihe uba ahantu ukabona Yesu ntabwo ari kukumva akanemera kuhura n'ikibazo kikakujya ariko numvisha Imana imbwira ngo niyumvisha makugera iyi Imana yiyumvisha makuturuhurira umutima ejo nyoba iteraniro nabwiye abantu ninabwirije ahantu hasa neza umva ahantu harasa neza none nahageze ukarindagira wabo ufite ivangirwa rirakanyagwa hari ahantu ugera abazimu bagashwiragira amen noneho ndayibaza ni kuki irambwira ati ni ukuri bamaze iminsi imbere niyumvishamo kugira insika nkuraho niyumvishamo kugira ibiziriko nca niyumvishamo kunesha intambara zabarwanyaga samura haleluya ndagukunda Yesu je t'aime Jesus
I love you, Jesus, na kupenda sana. Chana amai. Amen. Uyu mugaba duhurukunda abantu bataduha. Agahita swazera ku mugabo cyangwa umugore. Ariko ni uba wagize ute warubanje. Uyu mugaba gukunda abandi bavuze ko birangiye. Wakakwiyegereza akagushyira ku nkingi z'umutima we. Ah, tumukomere. Esti kwotra isa debray. Tumukomere amashiyo kaza. Uyu mugaba ashoboye byose. Aye urimana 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 itabara urimana itabasha urimana urimana itabasha urimana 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 Jehova Jire urimana El Shaddai urimana Shoboye byose urimana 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 Muririmbye yaravuze ngo tuyitaramire igubwe neza. Nkunda kubyina nuko biri kunanira kubera umubyibuho. Ariko ubundi nimba ari ikintu nkunda ni uguhimbaza Imana. Ariko kubera umubyibuho mbonye vubaha mutwara bukeje. Amen. Nimvuga iri jambo mwihangane ntabwo nabampemutse njya kuzamuka ikibuno kikambwira ngo nsubiza hasi. Ahita mvuga nti niho nkuboneye ntwara bukeye kandi utware bukeye. Ame ariko ubundi ndahimbaza mu mateka ariko nyine nsigaye impita nahagira gushyiki kiboko we kugiterura urabona ari ibintu bipfuye koroha muko utamenye yava ntamenya niyagize ate niyakana ariko reka mbabwire ntabwo nari natangira ariko Yesu araje uyu mugabo witwa Yesu araje uyu mugabo ushoboye byose araje umva uko Yesu avuze akwimaniye urubyaro twayikomera amashi ko ari Imana ishoboye Iyi Imana turi imbere iyi Imana ishoboye byose irambwiye ngo igufashe kubako kandi ntabwo izatumurira uzasazanya no Padi ko distance Imana imbwiye ijambo rikomeye irambwira ngo imitego yari iri imbere yawe iri hejuru ya byose irayiciye gendera mu buntu bw'Imana nta kintu na kimwe uzaba Imana ikongera igihe cyo kubaho nimba ari umuntu ugiye gukora ku mafaranga Bibiri navuga ngo ufite niwe akira amafaramuze Jaga amafaranga we Ruriya rugo ruri mbiginu biza mafara Ariko turashimira Imana igisozera ikintu yavuze irambwiye ngo hari ibintu isinyiye urugo rwawe Imana irasinye Imana irasinye Ariko twayikomeye amashi kw'iyi Imana isinye Penny Santreder Ese mama kuri kunteza Imana uramuzi niyo mpamvu uri kunsengera gutyo Twayikomera amashi kwa Yesu ashoboye Aye uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana Imana ishoboye uri Imana uri Imana uri Imana Jehova Jire uri Imana ngushimwe mana ngushimwe mana ngo kiriya humura ntabwo imana ntabwo iyi mana turi imbere ishoboye byose ikintu tuyikundira ijya yimana umuntu wayo yavuzeho ikamwimana abantu bakajya bamurebera hariya Yesu yarasizeho ikirahure nigeze mba mu nzu ya fime Nigeze mba mu nzu ya fime Muntu uri hano ufite nimero iherwa na 5959 urahari urahari haguruka kanze menye ikimana ishaka Kwayikomera amashyi kw'iyi Imana ishoboye Nigeze mba mu nzu ya fime Nari ndi mu bibazo ntashobora kuba nabwira umuntu Hashimwe Yesu ushoboye byose Uyu mwami wacu arakora cyangwa ntakora wamuhaye icyubahiro ko yagize neza iyi fime nkayiririramo
nkasohoka narize nihanaguye noneho nari mfite ikibazo abantu bazaga kundeba urumva mbaye umunyamasengesho igihe kirekire sibyo rata aho nareba ko nari busohoka ijisho ryabyimbye avuga nka bose ndamubwira ngo ikira nkabanza kumurebera muri filime hari ukuntu kanurira muri filime ukagira ngo wendira gukanda nk'aya kanura wa nk'aya kanura ntisemana ndajya imbere y'umuntu ndi kurira amarira joshoba kandi Imana igakora ntabwo Imana igigira isoni z'ikibazo uhagaze mu mubwire ngo ntabwo Imana igigira isoni ahubwo iyi Imana yita ku kintu yavuze kuri wowe irinda ijambo yakuvuzeho ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo rizasohore ntabwo Imana itewe ubwoba n'urugamba uhagazemo ahubwo Imana ifite imbaraga zo kukurindira muri icyo kibazo twayihereza icyubahiro haleluya Tesi winima sha contre de bai stivo e distance enima di Kristi nima umva kuntu Yesu ambwiye Imana ivuze ijambo rikomeye ngo ikurinze gupfakara Imani kurinze gupfakara Ben West egashi kabiri iri hejuru ya byose irambwira ngo Esti ni nkubwire ikoresheje imbaraga zayo iyi Imana itanze uburyo mu rugo rwawe tuyikomera amashimani ishoboye Imani ivuze ijambo Hedi Kesti de Brahe Heni sansa nima Rantresti kotrere Mani iravuze ngo ntizaguteza abantu ahubwo nyiringa barakwimanye iyi Imana iravuze ngo imbaraga zirangiye iyi Imana ikoze nk'Imana uburinzi bw'Imana urabubonye Imana irambwe ngo cicukiro Imana igiye kugihaguha kuhataha nimugoro burahazi niho utuye ugiye kugihataha nimugoro aho utuye ndahazi ariko Yesu warahazi kwayigiriye gutya Yesu ugiye kugihataha nimugoro kuko Yesu asize imirimo y'amaboko mu biganza byawe igiye kugituma uhuga hari ukuntu Imana igikwambura abantu bari bagukanuriye amaso ikavuga ngo nkubeshejeho Mana imbaraga we ndavuga imbaraga ndavuga imbaraga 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 yewe imbaraga yewe imbaraga yewe imbaraga imbaraga zimana imbaraga zikiza imbaraga zibohora imbaraga Yewe imbaraga Yewe imbaraga Yewe imbaraga Imana we imbaraga Tujye gusoma ijambo ry'Imana reka sabe Ufashe gusoma Mani guhumugisha mwinshi Ke guhanura cyane ntarasoma Bibiliya ku bantu duherukana kwa kane twaravuze ngo Yesu akanguke Agira ate Uwo mwami agira ate di Yesu akangukira hutuye nakanguka hari ibintu birasobanuka abera b'Imana amen birashoboka ko umaze igihe ubona ikibazo uri mutakivamo ariko Yesu aracyariye aracyari Imana Imana ihimbazwe kambabwire hano harimo abantu Imana igiye kugirira neza bikamenyekana hano harimo abantu Imana igiye kugirira neza izina ryayo rigahabwa icyubahiro kuko Yesu yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo nukuri ntabwo nzasezerera abantu banjye ubusa amen Imana ibahe umugisha dusome Luka nicaye hariya nari nazanye irindi ariko biranga urahari impamvu Yesu ashimwe Imana ihimbazwe ibice birindwi umurongo wa 14 adufashe gusoma mu izina rya Yesu kadusome mu izina rya Yesu hanyuma niza maso ntuhatinde cyane wowe uri kuhareba ahubwo wundebe hanyuma uriya tugabane ku mugisha wabera b'Imana amen hanyuma nawe ntega amatwi n'amaso yuri kubwiriza umuntu ubona atakureba ntabwo biba byiza Yesu ashimwe karibu kadusome mu izina rya Yesu amen aravuze ngo yegera ikiri bagikoraho yegera ikiri bagikoraho abakikoreye barahagarara abakikoreye barahagarara tuvuga cyane ngo amen amen yegera ikiri bagira ate yegera ikibazo maranye igihe gikoraho yegera aya marira umaze imisurira yakozaho yegera ediko haleluya ngabakikoreye bagira ate mucabe kumubwira ngo hagira ibintu bihagarara ku buzima bwawe yego ati stikiti muhungu ndagutegetse muhungu ndagutegetse gira ute Imana ikoresha itegeko cyangwa ibyihorere oya iyo ari ikoresha itegeko muri icyo kibazo cyangwa ibireke abari hano tuzamure haleluya kwa muhungu ndagutegetse zuka zuka muri ayo marira zuka muri ako gahinda zuka muri uwo mubabaro zuka
muhungu ndagutegetse byuka amen murebe neza umwitegereze umubwire ngo imana ikoresheje itegeko iyi imana turi imbere ikoresheje itegeko intambara umaze imisi urwana imana ikoresheje itegeko edistita lawe nima iyi imana yakikoresheje iki itegeko wayegera ikiriba iri jambo riri mu bitangaza bitatu Yesu yakoze abera b'imana amen ngo arangije yegera ikiriba gikoraho yegereye ibituma umaze imisi itatu usenga uyu mwami w'abambwa bikozeho ariko hari abantu bari kubyumva we Yesu agize ate akoze ku kiriba ikiriba ni ikibazo cyawe abera b'imana amen yegereye ubwo burwayi bukozeho yegereye ako gahinda gakozeho yegereye ayo marira umaranye imisi yakozeho aravuze ngo destiny fry ndagutegetse zuka waryamye mu marira igihe kinini waryamye mu gahinda igihe kinini warya mbese ari ibintu byinshi byari byarabimaze iminsi bikuryamye ariko Yesu akoresheje itegeko ngo byuka amen akoresheje iki itegeko ngo byuka ibyari byarapfuye kwakomeje Uwarupfuye arabaduka atangira kuvuga Yesu amusubizanya na Imana iguha umugisha amen abantu turi imbere y'Imana amen uwarupfuye arabaduka atangira kugira ate mumbwirire ngo ibintu byose maze iminsi nacaga amarenga na amarenga burya wacaga abera b'Imana amen ngari kuwarupfuye arabaduka atangira kugira ute Imana iguhaye ijambo aho utuye ugiye kuvuga bimenyekane Imana yongeye kuguha agaciro abamugenda n'abagiye kumenya kuri kuvuga izina ry'Imana rihabwa icyubahiro haleluya ngo Yesu arangije amusubiza nyina mufate mu kiganza umumbwirire ngo Imana igusubije ibyo wanyazwe urugero rw'ibyo umaze iminsi waranyazwe wawuraruzi ariko Yesu agusubiza ibyo wanya uyu mwami adusubije ibyo twanyazwe amen kongere amen ngo Yesu arangije amusubiza nde nyina imana igusubiza agaciro cyangwa ibyihorere imana ikansubiza imana igusubiza guseka cyangwa ibyihorere imana igusubiza ibyo wanyazwe urugo warunyagwa umugisha wawunyagwa ariko Yesu avuze ijambo rikomeye aravuga ngo nuko wari upfuye arabaduka stiki ngo wari upfuye arabaduka ariko imana nikora iki n'ahantu tuye babirebesha amaso ko kuri amen ari bazi ko byarangiye agatima kagitera hari izindi mbaraga Yesu yaguhaye acira agaciro aho wakaburiye acira ubutabazi bwihuse acira kurengerwa n'imana acira the prestansoma abera b'imana amen amen mana yambwiye ngo mbwire abantu bateranye ngo imana yohereje ambirasi ku buzima bwayo imana yohereje iki ambirasi ku buzima bwa reka nkubwire imana turi imbere ambirasi ijya ahantu igize ute ikenewe Yesu ashimwe nasomye ijambo ry'imana rirambwira ngo akiza abafite imitima imenetse yarangiza agapfuka inguma z'imibabaro yabo abera b'imana amen iyo umuganga agiye gupfuka uruguma ntabwo yarupfuka harimo imyanda ariko hari abantu babyumvishe rata ntabwo imana ishobora gukoresha umuganga iniyo mpamvu yitwa impanuka impanuka niki n'impanuka ni ikintu kitaguteguje uva mu rugo zikuragenda nk'abandi ntabwo ubuzi kuri bukora iki ariko byasa twoherereza mbirasi mu kibazo wagize imana iguha mbirasi mu rugambo hagasama imana iguha mbirasi cyane haleluya kintu cyambere ahantu habaye akisida ikihutirwa na mbirasi kandi ntabwo iza yonyine mucabe kumubwira ngo ntabwo mbirasi iza yonyine ariko ntabwo imana yakora ikosa haleluya kongere haleluya kongere cyane haleluya byo kukurekera mu kibazo urimo abakiguteye bagihari iyi imana igikoresha ibintu by'imbaraga ikagutabara bari bazi ko birangiye ikavuga ngo si igihe cyo kurangira ahubwo ntabaye nk'imana haleluya iyo mbirasi zirimo iki umuganga n'ibyangombwa bifasha umurwayi kuko ntabwo baba bazi uko yakomeretse none ntabwo yabisiga abana b'imana amen ariko nta bantu turi kuvugana ngo muyihereze icyubahiro
nabwiye mbirasi imana ya yohereza iri yonyine ibiri kumwe n'umuganga umuganga wa mbere ni imisi umaze hano imisi umaze hano n'umuganga kabiri iri hejuru ya byose iravuze ngo iduhaye mbirasi iyi mbirasi the blessings hahagazemo umuganga harimo n'ibyangombwa birango harimo ibyangombwa birango umuganga yesu ashimwe tuvuga cyane ngo amen ntabwo umuganga yaza kukureba gusa akora hababaye akora ahantu harwaye ahantu maranye igihe niho akora yesu niho akora amen hahandi hatagaragara niho akora eta sinema haleluya niho yibanda yes Yes, amen. Niho yita agahita shiraho umuti wabigenewe ashobora guhita afata ipamba agahanagura mumbwirira ngo muganga niyita ku gikomere wagize oya ntabwo yita ku gikomere ufite oya kukabashaje kuvura shiramo ipamba kugira ngo gikire haleluya abarabimana amen amen ikigenzi nuko akogereza igisebe mana ikogereza igisebe se Ego. Mani kogereza umubabaro. Ego. Imana ariko muravuze ngo amen. Amen. Yesu ashimwe. Muganga ikitonderwa hita yambaraga. Agahita arambura ukuguru. Akareba hangiritse. Yarangiza akahashyira iki. Umuti ni pamba. Arahanagura ntabwo yita ko. Oya, yabonye hari n'inyama. Zangiritse afata imakasi. Mumbwirire ngo ibyo wanyuzemo byari bihamye byo kugira ngo uzavuge ibyo Imana yakoze. Amen. Bimubwire ngo byari bihamya. Byari bihamya byo kugira ngo uzavuge ibyo Imana yakoze byumvikane. Erega hari ibintu ushobora kuvuga yaba ari nta gihamya abantu ntibemere. Ariko werekanye ko wigeze ukora. Barabimenya. Niyo mpamvu ntabwo wapfa. Oya. Wapfute se. Oya. Hallelujah. Mpamvu ujya kugerageza bikanga abandi bigakunda ni ukugira ngo nigutabara uzibuka ko hari igihe byari byanze Yesu ashimwe abera b'Imana amen hanyuma uyu muganga aguha imiti ibanza yarangiza akakujyana hehe kwa muganga uko mwarebye abaganga ndabizi hano barimo hari umuganga ushobora kudodera umuntu ahantu yangirikiye ahantu yakoreye impanuka ashira ibintu bisabwa kugira ngo akugeze hehe kubitaro ni hakudodera mumbwirire nga ni Imana niyitaye ku kibazo aho wakigiriye ahubwo Yesu nyiri ubwite wimanukiye uyu mugabo nyiri ubwite ari imanukiye mumbwirire nga ageze kuri tere ngiye kuvuga kuri tere dusenge ye kuri tere ye Asti de bafwa beni chantrere stiketi de frois imani himbazwa kuri hano haleluya imani himbazwa iyi imana yiteguye guhumuriza buri muntu wese wayiganye imana yakira shoboye amen amen muganga yakugejeje yo rera kuryamisha ku gatanda agushira ku gitanda kitondera cyagisebe agikuramo none yo bakoze impano kuyikoreye ahantu hatari kaburimbo haba harimo n'umusenyi aba harimo iki uyu musenyi ndagira ngo nkubwire ngo nakaburimbo zibaho ntabwo imana yemeye kukorera agisida muri kaburimbo yarabyemeye yikorera mu musenyi nyine none se wazahamye iki niyo mpamvu ubona nta bakiguhamagara baraguhamagara se none ahangaha ngo bigende bite uri mu musenyi mama niyo mpamvu ubona abawagiriye neza batari kukwibuka none aha mumbwirire ngo ndi mu musenyi ariko muganga muganga wita ku gikomere muganga wita mu zamura haleluya naho nakicara ndahanuye muganga wita aho wakoreye impanuka we arabizi neza nta muntu wamutungira urutoki muganga arabizi ko ari muri kaburimbo arabizi ko ari muri karitsiye arabizi ko ari muri famiye arabizi ko ari mu nshuti zamura haleluya muganga arabizi aza
ahantu wakoreye impanuka hari mu bo muvukana kari mu kudestine mage kari mu bo waramiye wazanye Kigali kari mu wo witayeho wambitse Yesu we agize ate arabisi prophesy amen nane nago twamutungira ubutoki kwa tugize amaranga mutima arabizi kurogwa nuwo wakagiri wagiriye neza arabizi ko ari uguteranya n'umugabo uyu mugara abizi azaho wakomerekeye ahariho uyu mugabo azi neza ko wareka mugenzi wawe fiance agahindukira akamubwira ama mubwire ngo arabizi haleluya arabizi azi umuhanda wakoreyemo impanuka azi ububabare burimo muri kaburimbo urasenuka cyane ariko nta myanda myinshi igize ute ibamo ya ariko mu mucanga naho ushobora gusanga haraho wagutoboye kandi bitegeranye n'iki kiki n'igikomere ibitegeranye noneho uko waguye wakomeretse hirya hari hari igiti nacyo cyakuzombye kwacu ikuko ni mu muhanda udatunganyije ariko wamumbwiriye ngo nyirubwite ari imanuki yagiye kuri te stikati Yesu azi neza uko waguye azi impanuka kuko utari uyiteguye ntabwo ibi bibazo uhagazemo waruzi ko bizaba ariko Yesu ushoboye byose arabizi ko wabanje akaboko arabizi ko wagerageje arabizi ko wafashije arabizi ko wagabuye arabizi ko wambitse benshi azi uburyo wiramiye Mana nzagushimisha umutima wanje Nzavuga imirimo y'amaboko yawe Nzavuga ineza wangiriye Mana we Zabihe byari bikomeye Warabihinduye Mana Mana nzagushimisha umutima wanje Nzavuga ibigwi by'amaboko yawe Amen. Astiger the first. Any testim I get. Prophesy baragazima. Iyimana yacu. Yavuze ijambo rikomeye. Iravuga ngo nduwo ndiwe. Wi. Kumbirire ngo Imana ije gusana ikibazo uhagazemo. Amen. Imana ihagaze bugufi ya bwawe ije guhinduka ikibazo urimo igiye gusana izo ntambara kugira ngo babure aho bamenera Imana yarabaretse baridagadura ariko iratubwiye ngo iduhaye mbirasi iya mbirasi irimo imiti ivura himbazwa Yesu amen haleluya nakumvishe bundi bushya haleluya ala ben instance gome Imana himba Imana tuyiramburira ibiganza haleluya hari umuntu wambwiye ngo ejo ngo nzabahe ubuhamya zabo bahanagarutse ariko Imana Imana narayibonye mwana umugani wate bati mwana narayibonye nange rero naragize ute Imana narayibonye ndi umugabo wo kuyihamya ko ari Imana nabonye igibasha gukura umuntu mu rupfu ikavuga ngo nimbeho njyewe nsabwe kabiri na nakowe kabiri urumva ntabufite mwana mu myaka yanjye ubu ngubu ndirimbiye happy birthday harya nuko babivuga nakwemera nkarira nubwo amarira ntapfa kuyabona ariko nakihangana ese undi murira bura ko kabari bine byagenye ariko wende ubwo nabamenye muzihangane mu mfetere ndere koko barakuririmba harya njya kubona nkabona koko abari amarira ece mwamba bare mukambira camwe ariko ko hanari ho twigira umuntu akagufetera ntago ndajya aho byabaye live koko ngo mbone kiri akadarika domenya ari montage nimba ari kato rero abari yo koko buri abari yo iri abarya igo kato abari yo gato nimba ari gato abari yo nyayo nyayo cyangwa abari ibintu nyine aba bari abatekinisi yabangaba baba babazanye abari yo pire nta muntu wenda kuzuza imyaka vuba hangantumire koko ndebe santumire ndeba koko kina cyuma ricyo ndeba ukuntu umuntu abarira yego nkami Yesu yaba rero narari
narize ngera ku rwega marira nyabona buriya nubwo nesha bundi narize nuko nari nibutse Clementine ukuntu yahangaburiye ariko kugira ngo uzabone mpfuye kurira abari munsi yidasanzwe nanacunze nabi najya mu bitaro yarashize umugabo yigeza nkubiturusha njijeje mukaru mukaru ntwitinda igera hano ngo nange nararikiye cyahe cyamukaru we none hari gihe ngendana n'abantu cyangwa nkabasura aya kumba nkumva mubwiye muri zipine ngo sheri ngunzanire ngo gafriti ngo kuri umunwa watambika njya ukagera hano kuko ntabwo ari ibintu byanjye sinashobora kubivuga ngunzanire gafriti ngo kuri nyirangarama by the way ego mwami Yesu yewe rero imana yanshiraga kubyo ndi bubonira indazi amen none se nkubeshe kuko nabaga nziko ndi buhahe ngasigaza ijana nyine ryirindazi ndayansizeho wenda ntabwo yanjye na mu nkoko ute ejo muri cyakora mvuye hano nari kanyama yewe data we inyama nayivuga guhera mu gitondo nkusa ni mugoro muri make turi inshuti nayo n'uyu kwicayeho wumva nta sitirese mu mutwe karamanuka ukajya ugira ngo mu muhogo harangaye ariko we abantu muhora muzirya mwikomera amashyi pu muzirya mutananiwe Yes ashimwe Nyirubwite yizire se Nyirubwite agira ate Amen Rero kuva icyo gihe amarira yabaye makeye ko nimba narazize mu kari cyo gihe isukari ya desa yari nyinshi byibura yari no kuyama agenda nkaguri isukari amajyana yari ako yampaye urushyi nkajya ndeba ibirori rori nayo mvuye mu materaniro hajya ndeba nyankabona muri rurakani kwacina ntisa niwe utanga ijuru nareba nkabona niwe ni izina rya Yesu none sari kunyatuza naho ni ibirori rori by'urushyi ninda n'umunaniro nirirwanye mu materaniro mu materaniro neza neza kuva rero icyo gihe urumva sinaririra ibindi na mukaru narayizize mumwikiriza ariko sticket akosti cyane amen iyi mana yacu yiyizire kuri tere iyi mana yiyizire kuri tere ejo bundi merutse kuzuza imyaka se nyivugera amen ubu murahita muvuga ngo ya myaka se umuntu yabyara abana batanu ariko njye mbyaye gatanu mwa mbyaye gatanu mu myaka 29 yanjye kuri zirindwi nujuje ubwo ni mwarimu kwe kundirimbira bya bintu navuze happy pat kuko njye nyuzuza mu bihe nyine bigoye to you happy birthday to you happy birthday to you mu bihe bigoye ubu yabaga nagiraga abantu bamfetera bwari kuba aribwo bari kumfetera nyuzuza kuri zirindwi z'ukwa kane numva rero abari igihe utanyine utabutaririmya cyangwa wenda ni nayo mpamvu njya mbaza mama niko nahuye n'umuruhu waho niwambyaye kubera ubwoba bitewe n'ibihe twari turimo ntabwo wigeze umbyara kubera ubwoba nari ngejeje igihe cyangwa wumvishe biriya bihe mpitanze kambwira ati ni ukuri ko imana wari ugeje none umuruho naciyemo uhuye n'imyaka mfite reka nkubwire nakubwira guhera mu gitondo nkusa nimugoroba Yesu we cyakora turashimira Imana igihoza mfite agakobwa k'imfura turesha karangera nka hano gutya Imana ibaho umugisha ni ukuri mbese iyo nkabona ndavuga ntuhimbazwe nako nakavuga butumwa ndafite imyaka 12 yitwa Edisa wenda muzamubona ku macano amen hari igihe kajyaga kambwira ngo ariko mama ngo ubu tuzarya duhage rero iyo ngiriwe amahirwe bikaba bihari ndamubaza nti mwana wa urahaze akambwira ati ariko ndumva mpaze pe mbese ni umwana mushobora kuganira akakubwira ibintu bigeze nko muri bine akeneye kuzakora imbere kandi nzaba ntakiriho ariko kumva wari gutekereza ibi birenze azankorera kandi nshobora kuzaba ntakiriho none si ibintu byaza nko mu myaka ijana kereka Imana ibikoze ubu uyu myaka nzamugana nzamera nk'aba musaza Yezira yamanye amen Yes ashimwe uwo rero niba mwana nigiyeho kubyara niwe ungana n'ubuhamya bwanjye niwe ungana n'agakiza kanjye maze imyaka 12 nkishijwe
Yesu ashimwe. Natuye agakiza nimutwite, nari mpfumuye na hano kuzuru uretse ko ryasibye mu myaka mikeya cyane mabuja nakoreraga niwe wari wampfumuje. Uko natangiye akazi ko mu rugo mfite imyaka 11. Ntangirira inyarutarama bampemba 2500. Mama akajyaza kuyatwara mbere kuko twabaga mu nzu y'icyatanu. Mama akaza kuyatwara mbere na nakora ikosa mabuja akankubita ngo ko runyishyure nyoko yarayajyanye. Imana igigira ijambo ryayo ikariherekeza. Nkaba mbese muri icyo gihe iyo mama gaba yabaga yamaze kujyana amafaranga naritwararikaga kwa kundi umwana kosa uri mu rugo, naritwararikaga kuko yahitaga ambwira ngo n'ubundi naho wabikosa nturi bugende nyoko yajyanye amafaranga. Ubwo buzima mukuriramo 15 nibwo nabyaye njyewe nagize imyaka yirangamuntu mfite umwana w'amezi 7. Imyaka 16 nari mfite umwana w'amezi 7. Ariko turashimira Yesu ugihoza. Urumva mvutse nabi, nshatse nabi, nkuze na nabi. Ibintu byose bimpuriyeho. Hanyuma kuko nari umwana, uwo musore yarandutaga. Ariko aka muzaga katemo, sibyo? Ariko se bari hari abo barababaga kasemo, reka mbyihorere. Amen. Ntabwo navuga ngo yigeze twigeze turwana kugira ngo anterinde. Muri make ya ntiyamfashe ku ngufu. Sibyo? Twaravuganye ko najyaga numva abana bavuga ngo hari. None habimbwiye nanjye ngenda ngiye kureba uko babigenza mpakura umwana w'umukobwa. Imana ikuyeho impanuka. Ishumva Imana ikuye impanuka imbere yawe. Imana ikuye impanuka imbere yawe. Ariko Imana tuyikomera amashyi ikuyeho urupfu rubi. Ugiye kuba n'Imana bundi busha. Amen. Imana irambwe ngo irakwimanye. Amen. Ikibazo cyari kiri imbere yawe Imana iragikemuye. Amen. Tuyikomere amashyi yo kabyara. Ubonye mwiri ya modoka irimeze nka Vigo. Mbona Professor. Ya modoka ibifite imyanya ibiri ntabari nka Vigo imbere n'inyuma. Siko bayita. Imana ikurinze gukora impanuka uyicayemo. Professor. Sibayita ni dubure kiba gifite urundi inyuma rudasakaye. Abera b'Imana amen. Rero bivuze ngo Imana iracyagufiteho umugambi. Nubwo Satana kugendaho, ntabwo Imana izakurekura. Iri hejuru ya byose. Haleluya. Iracyagufite mu biganza. Amen. Kandi Imana ikurinze kurwara umutwe wo mu misaya. Iyi Imana tuyikomera amashyi. Amen. Nimutuma mvuga ubuhamya. Urumva rata. Noneho uwo musore ahita zarasaba, aza kwibwirira mama ngo yanteye inda. Araza arasaba arambira ati rwose tuzabana. Yavuye mu mujyi wa Kigali kuwa kabiri imbyara kuwa kane. Uko yari yambwiye ngo nyuma yo kubyara urahita uza tubane. Urabyumva? Muheruka icyo gihe. Agiye mfite inda y'amezi 9. Hanyuma Imana yo kabyara ishoboye byose. Iyi Imana igihoza amarira ikavuga ngo nitubeho. Hanyuma yagiye kuwa kabiri kuwa kane ndabyara. Kuwa kane mbyaye nongeye kumuboneza ubundi umugabo umwana agize imyaka 9. Ngewe nonkeje umwana amezi 9 kubera kubura igituza. Kuko nirirwaga ndi gucuruza imboga kimironko. Iyi Imana yacu iyo tuyivuga, iyi Imana ifite ahantu yadukuye. Amen. Hanyuma ngacuruza imboga, icyo gihe imifungo y'imboga yari nk'itatu 104 mu isoko rya Kimironko. Ariko turashimira Yesu, aho rero niho nakishijwe kuri uwo mwana. Ngiye gusenga, mama bamunyandikiye kubagwa, barambwiye ngo mfite umwana munini mu nda, bashingiye ku myaka mfite. Ntabwo uyu mwana namubyara. Yari umukobwa mukuru ufite mbese munini ufite ibiro 5400. Fata imyaka nari mfite ushyireho ibyo biro by'uwo mwana. Barikanga ati ntabwo uyu mwana ari bumubyare. Banyandikira cesarienne. Iyi Imana yimera icyubahiro ntabwo yabura inzira icamo iza kugutabara. Haleluya. Namaginga ya ndacyabyara abana banini. Nizo primateri zanjye nubwo zibyara kubera inkoni ariko n'ukuri ko Imana nta mwana njya mbyara uri hasi ibiro 3. Kandi baba bategejeje igihe. Mbona bavukanye 5. 400 ngahe kera ku mwana umwe bavukanye 600. Umwana bavukanye ibiro 600 umuntu yambwiye ngo uzabyara urunyo. Ngira Imana nti gute ushobora kwemera ko mbyara urunyo. Mana irambwira ngo ni ukuri ntabwo uzabyara urunyo. Yesu ashimwe. Ngiye kubona mbona ngiye nagize inda nini mu mateka kugeza ubwo nakantu iyo kari gukoraho ngo yari guhita iturika. Urumva? Ariko kuko Yesu ari umubyeyi. Yesu azakuramira uko byagenda kose. Iyi Imana yacira abasha.
abera bimana amena yakwara mbona Yesu asohoje isezerano ankubise umwana ungana gutyo uwo mwana yatumye nifuje kurwara ndi mu bitaro by'ikibagabaga nifuza kurwarirayo kuko numvaga hano ngiye gutaha ari ibibazo hajya mbwira imana ni nta cyamarari ufite hano hafi kuko nabonaga abasilamu n'abantu bagemura havuga ni hano ndahakura guhembuka nge nta biryo nyine gusa ntumbyumvishe umuntu yakifuza indwara kandi ari muzima ariko turashimira gitaro gyukora turashimira Yesu gyutabara abera b'Imana amen amen hanyuma uwo mukobwa papa wenda mubura ariko yagiye yarasabye nyine mubonejo bundi muri covid nibwo namubonye nyine gitangira nabwo ari umuntu ndi kubwiriza amfata ka video aza kukamwereka bari kumwe ngo nabonye umuma muvuga imana arangije aramubwira ngo munyereke uwo muntu amumpe aramunyereka nyine gutya kuri telefone aramubwira ngo wampaye nimero y'uwo muntu undaramubwira ati hoya ndayiguhuye imaze iki atuzaze nkwereka hasengera naho Yesu yarafite izindi nzira undi nawe arangije ngo muri uko kugwa ngo yagiye nyine isereri kizunga kimera nk'ikimukubise hasa ari kagenda avuze ngo uwo muntu umwana afite wa mbere nuwanje wa mugabo yibuka ko natanze ubuhamya ko mfite abana badahuje ahita ampamagara arambira ngo umuntu witwa gukurikira muzi ntinda muzi ngo ari hani musanze rero kwa muganga bari kumukansoringa nisabaye iki naba ngo araguye ntere kamurare batabaje atari numvaga ko nta kintu cyamutura hasi nuko namwanti araguye ngo yi ariko turashimira imana ifite ukuntu igikorosinga igasohoza ikintu imana yavuze ubwo nibwo nahise ngenda njya kureba aho avuka njyana n'umwana ubu mwana noneho yari kwandika ku ishuri abona ibisekuru yuzuza twayikomera amashyo kabyara amen abona iki abona ibyo yuzuza uyu mwana ni ubaye urufunguzo rwa mama rwo kujya mu nzu byibura y'ibiro y'amafaranga nka 15 ubundi ntago twabonaga ko twayijyamo ariko ndashimira gitare ujye uvuga ijambo riremereye tuhavuye baramupfunyikiye uravuga ati ntago twari tubizi ariko umwana ni uwacu byo biragaragara Yesu ashimwe abantu bo kugisenyere rero bagira n'urukundo amen rero mbona bamweretse urukundo rukomeye cyane uwo mwana rero yarakuze urumva sinari nsabwe bwa mbere ejo bundi rero mura na tipe urumva tuba turahuye ndi umufiye mere abandi bateraga ikora singuzi kurinda kuko nabaga nadariye mu rugo nari nzi ko umuntu byarira mu rugo atajyashaka abandi batera ntuzi kurinda mana uzampa umugabo we nta kindi cyambaga mu kanwa ahandi ko abandi bahimbazaga ni ukuri kw'imana njyewe numvaga ko ari umugabo noneho nari umukristo usengera mu itorero rya Girugari bakampa gutera ikorasi nakundaga rero ngo ari ku ngoma nayitera nkishyiriramo ibitero by'umugabo kandi tugiye kuririmba iyi mana ishoboye bingahe hanyuma ibi nkubise uwo mutipe rero imaze kumunkubita urumva amen turasenga turamenyana umusore aza nyine kurambagiza njya kumwerekana iwacu na warancana hanyuma tujya kwandikisha umurenge ubu ndi umuntu wapfishije umurenge ishuri ntabwo imana yikwigishije ntiwumve irakurekura so bibazo nahuye nabyo yari yaranciriye iki amasiri ariko uko numvaga ko ari umusore nkumva ntabaye mbyaye simbi hagaciro nandikisha umurenge ya minsi umuntu amara 20 n'ingahe imbere y'imana narayimaze ariko birangira bipfuye ku munsi nyine wo kuba twakagiye gusezerana birangira byanze iyo si inshuro ya mbere ubwo ni ya kabiri ariko kuri uwo ni ya mbere kuri tipe ariko we imana irashoboye iyi mana irahoza iyi mana ifite imbaraga arambira ati hangane reka njye gusaba atanga igice iwacu abatanze kuza gusaba aduhakanira kuwa gatandatu mama bari kumutwerera ati ntabwo nkibonetse we ubwo imana ntiyarivuze ariko nuwe ari kuzura umwuka akambwira ngo mureke nari kuvuga akagize ate avangiwe kandi urumva imana yari iri kumburira ndamubaza nti se bite ngo amafaranga nayabuze ngo ubona yahaya yayanyemye tureba ubushara bashigishe amatente yari ataramamara cyane bamanikaga bya bishitingi ntimubibona turibaza se turabisenya imikenyero yari yaje reka mbabwire iyi mana ni nyembaraga amen abarambwiye ati biranze ati rero icyanyuma gisigaye nuko tugiye kubana
nagiye kuwa gatandatu nimugoro ni ngize umuhanuzi uhanura ivumbi rigatumuka rijyanye imba ndagishye tugezeyo nsanga turaryama ku nkarakara njye wandi umugeni rero waryamye ku nkarakara ari umugeni murazizi ya matavari amwe bubakisha murayazi he nayo ngayo rero mubajije ngo banyimye igitanda navuga nti karabaye urumba rero nagezeyo mpita ntwita urabyumva none hinda nayiba nini yakina nkagira ngo umwana azavukana cya kibari kubera yahuye n'itafari ariko imana burya ifite ibintu ikora yesu ashimwe yajyaga guhindukira akankomanga ngo ntugwe hasi ngiye guhindukira ntisawe urukundo rwari furu we nta nubwo wari kubona ko harimo ikibazo rakareka ariko nta n'icyari gihari reka nkubwire nimba ari ikintu kiryoha ni ukubana n'umuntu wumva wishimiye mu buzima bwose murimo ntabwo nigeraga mbona ikindi kibazo rekareka hanyuma twatunzwe n'imyembe amezi abiri ibitoka by'imyembe akurira akabihanura ariko imana izangirire neza aratanara nayo akurira buriya umwembe wawurya iminsi ibiri usigaho supadipe cyangwa umunyu ukarinda uhaga ibi bintu narabiriye mfite inda nasohoka nkajya mu masengesho ntagire umuntu ubimenya umugabo akambwira ngo ntagire umuntu uzamenya ko ufite inzara umunsi wa mbere ankubita naramurebye ariko niwe ra ndumva reka hari ikintu kijya bakiba surprise najyaga nakira abantu nyine bakambwira ngo dusengere umutware nyine ntitumeranye neza noneho ngiye kuko twabaga turi gusengana nkamureba nkumbwanishe riri nizungiye wabikora ntareke tukadusengere uyu muntu ariko agiye kuruma igifaransa cyarakamye pe imba mbyayi wa mbere udakuze kubera urushyi no gutekereza nimba ari ikintu kigwa Clementine duhura ngira ngo niwo munsi bari bagiye kundoda ahantu yanteye umugeri iyi mana iyo tuyivuga ifite ahantu yadukuye yesu ashimwe amen noneho kuba narinzwe ntabwo nari kubwira abantu ko mfite ikibazo ndakurahiye niyo navugaga narisobanyaga ugasanga mvuze n'ibyo batazi ni umuntu wavuze ngira ngo barabona ko ndi mwiza ariko iyo mu kibazo nta muntu ubona kuri mwiza iteka ryose babona kuri mubi reka nkubwire ubuyobozi bwageze ku rwego buza mfite umugabo w'intama my friend yewe mana yesu kirisito we ninge shano wagusuhuje cyangwa akabona uransuye uri umubyeyi arakubwira ati reka tubahe umwanya muganire nkandi mwari nyamuka baga tuvuye iriya ni papa nkaza ngira nya nti amen reka mbabwire iyi mana mufate mu kiganza umubwire ngo nyiri bwite yizire kuri tere noneho ubuzima nk'ubwo ntabwo wabusobanurira umuntu ngo abwumve reka ntabwo wabuvuga ngo abwumve yesu ashimwe ariko turashimira imana umunsi wa mbere ubuyobozi buza barambajije ngo ibintu uvuga nibyo cyangwa sibyo bo ubwabo baratuganiriza ibi bintu impamvu mbivuga mfite n'impapuro zabyo zagiye zandikwa n'ubuyobozi ntabwo ari ibintu bya bino biri hano ubuyobozi buza ku nshuro ya nyuma yantuye ku mukingo mvuye mu materaniro arampanura ngo po hanyuma ndabastinga ndashwanyuka nyine murabyumva mwite mwana ahitaza ego mwami yesu nageze kwa muganga nyine bahita bamfasha nawe ndamubyara uwavukira amezi umunani uwa mbere namubyaye ageze ari we se w'umwana ntareze utaramureze uwa kabiri avuka ashyitse ariko ntari mu kibazo uwa gatatu niwe natangiriyeho inkoni yesu ashimwe ariko imana irashoboye amen noneho uwa kane niba wavutse ari uw'amezi umunani mpuye n'iyo kesi yo kugira ute yo kugwa umukingo do iwacu harya irene ntuhazi irene niwe waguha umukingo neza dufite umukingo wubatse gutya natinze gutaha ansize mu materaniro kandi twari twiriranye arambwira ngo sinagushakiye kwikingurira mugihe ndi kumusubiza ngo nasomaga amandiko na n'ubu ntarambwira ikintu yankubise icyo numvishe ni ukwisanga he muri rigori hasi
mbona nabastinze amandiko se ni yari umuvuga butumwa nago twayandikanaga eh ku mwana afesha erega erega mwana umugabo wanjye arabwiriza umugabo amen hanyuma aho ni habayobozi baje bafata umwanzuro wo kudutandukanya umugabo akinjirira mu kwirembo ngewe nkinjirira hehe mu gikari eh na uvuyemo ndi muzima ariko nabimenye ndi kibagabaga nibwo namenye ko ari hondi eh ariko mba mbayeho yesa shimwe iyi mana igizura amen cyo nibuka nuko banteraga imiti nkumva ntabwo ndaho hafi ariko ko nari mfite isezerano ry'uko nzabaho imana yongera intiza kubaho yesa shimwe aho niho rero abayobozi baje baratugabanya baravuga ngo ibintu by'abantu nibisobanutse twari tutaranasezerana n'imbere y'imana amen nyuma yaho y'ibyo byose yaje gusaba n'umurenge byose birakemuka hanyuma aho ngaho ariko mariage yari taraba mu kwiyunga kw'icyo gikomere arambwira ati nubundi abana nkubyaje njyewe n'abadayimoni babintera njya kumva nkumva satana arambwiye ngo kubita nkabanda kubise ariko ndihanye ikibiye kubikwemeza tugende imbere y'imana numvaga kuvugira imana wambaye impeta ari fiyeri noneho nasezeranye kwa gatandatu ku itorero bamakuyobora amateraniro ku cyumweru doniriwe meze nti haleluya yesuwe umva nyine ni ukuvuga ngo iyo kara kameta keza ariko nirirwaga nk'amena yesu arakora abantu nyine babone ko hari ikintu kiri hehe ariko imana ishoboye byose rata amen iyo rero idakangwa n'ibyo wanyuzemo iyo ngiyo niyo iri kukubwira ko ije kuri teri hagira ibintu imana bituma imanuka izina ry'imana rihabwa iki icyubahiro muririmbyi yaravuze ngo nta kigeragezo kitagira iki kitagira iherezo yesu ashimwe ubwo nabaye primateri ya kabiri ariko ubwo kuri njye ni uwa kane uwa gatanu rero nawe ni uko yaje iyi umwana wa gatanu njye mbyaye gatanu umusho mu bibazo abana baraza niyo uboneje ntibiguhira ntabwo biguhira reka reka ni uku kukubita saa kumi ukaryama saa kumi n'ebyiri none nyine baraza baragukubita ukaryama kare kandi iyo uryamye kare ntabwo nyine bibi ndabyibuka umunsi wa mbere ndyama kuri matora naramubwiye cyari ikimatora kinini amubwira nuhere hano nanjye mpere hariya duhurire hagati twigaragura nyine kwa kundi gutya kuko rwari ururavi mwana rwari rukiri mu rurave arigaragura nanjye ndagenda no hagati hagati habaye iki murakoze yesu aze kuri tere amen haleluya n'ubu rero nuko nashidutse yaje amen hanyuma nyuma yo kwimarira namaze ukwezi kumwe nambaye impeta ya mpeta mba ndayambuye ndayigurisha none ko nari nshonje kandi igurishwa nari kuyigumana se narayigurishije nguriye igihumbi umumama yari yankoreyeho umugisha nyambika impeta ngo nimba ariya bayita ngo iriya bagura ku magarama inzara indi yanyimanukana mu mujyi nari nkiri umugeni yesu ashimwe mani ikajya imbwira ngo nkurangirije urugamba nzarurwana bucece nzihesha icyubahiro ariko ubwo hari icyo naziraga ntavugira kuri kamera ku bwa sekirite murakoze amen yesu ashimwe ariko yesu wajya abasha kuturarura akavuga ngo nidukomere imana ishimwe amen hanyuma mbaho aho ngaho njyewe nawe twaje gukingura wa muryango abayobozi bafunze turawifungurira turiyunga ubwo ntabwo mubyumvishe we urya muryango abayobozi bafunze njyewe nawe twarawuciye turongera turiyunga inzu imwe aha
undi hano hari ibintu bisaba ko wiruka murakoze yesa ashimwe rero ubwo buzima nibwo nanwereyemo imiti njya mbabwira y'umutima nahagiriye umutima ukomeye mugabo tukamurebera mu birahure kuko abaganga ariko bari bamusabye bari bamubwiye ngo mu gihe ugiye kwinjira gikomanga ntugatungura umugore wawe iyo yantunguraga nahitaga nitura hasi ariko iyo nabirebaga kagiye kuza bampaga ikinini ngahita nkimira rero hashize imyaka itatu ntanywa umuti aleluya niwo nkuye aka kabiri ntabwo nari nzi ko abantu babyibuha imana yajyaga ibivuga nkumva ntanzira ariko mwa bijya biza pe yesa ashimwe iyi mana iza cyangwa ntize abantu bateranye amen abantu twaje imbere y'imana amen imana ihimbazwe niyo mpamvu mvuga ngo mfite ikimenyetso kirenga kimwe kinyemeza kizangirira neza imana irambwiye ngo ninkubwire ngo irigwatirije igize ite irigwatirije tuyihereze icyubahiro yo kabza haleluya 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 uririmbye arangije aravuga ngo dushingiye ku byo yakoze hari icyizere kibindi imana yacu izakora dushingiye ku mirimo ikora hari icyizere kibindi izagira ute izakora imana irambwiye ngo ninkubwire ngo iragutunguye kandi imana ishoboye byose irambwiye ngo ninkubwire ngo ikiraro cyari kibaye nk'igicitse ariko yesu ntabwo yemeye kukigwamo uyu mwami agutambukije iki kiraro amahoro tuzamurire cyane haleluya iki kiraro imana ikigukuyemo ikigukuyemo mu mahoro ikigukuyemo useka imana iravuze ngo impapuro zakuregaga imana iraziciye imana ivuze ijambo rikomeye ngo ninkubwire ngo irigwatirije haleluya imana ishimwe yesu ashimwe amen ibyo abantu batabona n'ibyo imana ije gukora ibyo utasobanura ngo bemere n'ibyo ije gusobanura aho ubona utavuga imana ije kukuvugira imana iravuze ngo nukomere ku ibanga kubera ko iyi imana iratunguranye uzibuke kuza gushima amen tuyihereze icyubahiro yo kabyara haleluya tuvuga ngo amen amen yesu ashimwe amen ubu twa ntiducyeya tuzajya tugenda dukuraho duceya ariko dushimiye imana ko nyir'ubwite yiyiziye dushimiye imana ko yiyumvishemo ko agomba kudutabara dushimiye imana yo kabyara yegereye ikibazo wazanye ikibazo umaranye iminsi twasomye ijambo rivuga ngo yegera ikiriba arangije agira ate agikoraho abera b'imana amen agira ibintu imana ikoraho wazanye imbere y'imana agira ibintu imana iramburaho ikiganza agira ibintu bituma imana ibanguka zamura haleluya yesase yesa agira ate tuvuga cyane ngo amen amen hagurukaho gatoya tugiye gusenga tugiye kugira ute tugiye gusenga mana yambwiye ngo nkubwire wowe protokoli imana iri kumbwira ngo ninkubwire ngo y'ubwayo iguhaye icyo gusubiza abakubaza imana iguhaye icyo gusubiza abakubaza mani irambwiye ngo igihe cyo kudipisiti kontrasi igihe cyo guceceka kirarangiye imana iguhaye icyo gusubiza buri muntu wese ugiye kujya kubaza muririmbye yuzuye umwuka aravuga ngo mpande zose urahari wumva ukuntu gitaravuze arambwiye ngo niwe wenyine ukuvuye igikomere kandi ibyo warebesheje amaso byakubabaje ntuzongera kubibona ahubwo uwera aravuze ngo aguhaye icyo kubabwira hari ikintu umuntu avuga afite n'ikimenyetso tuvuga ngo amen mani imbaraga zawe zirakomeye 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 uracyari yamana ivuga bikaba uracyari yamana itegeka bigakomera uracyari we uracyari yamana ivuga bikaba uracyari yamana itegeka bigakomera uracyari yamana muhagararanye mufate mu kiganza ngiye gusenga mumbwirire ngo amaboko amaze igihe aguterura kwanga nagutereke hasi yesu yaje kuguterura ese arabyumvisha this way ongera umumbwirire ngo amaboko amaze igihe aguterura kwanga
nagutareke hasi Yesu yaje kuguterura aya maboko yaraguteruye yaragusebya aya maboko yaraguteruye ku distance ariko Yesu yitaguye kuguterura uyu mwami yitaguye kuguterura ahumaze igihe Yesu araguteruye ababyizaye tuzamure haleluya aya maboko amaboko yagutwaye uko ashaka aya maboko wayabayemo igihe kirekire aya maboko estita lawe ni sansoma uye n'ikibazo ntabwo aya maboko yavuze ko aricyo ariko Yesu aravuze ngo niba gutereke hasi uyu mwami yiteguye kugira ute ariko aguterura cyangwa ntaguterure haleluya aguterura muri ubwo burwaye amen aguterura muri ubwo buru amen shani prophesy mani kurinze kurwara umutwe wowe wo mu mapwinzobe imani irambwe ngihagaritse umutwe w'ibitero umutwe wagukubitiraga mu misaya imani irambwe ngihagaritse muri aya materaniro kabiri imani irambwe ngikwinjije mu bihedista for the bride z'amashimwe gusa amashimwe mfite sinayavuga ngashire wanyumvise de winjiye mu bihe by'amashimwe imani irambwe ngo ningubwire ngo ikwinjije mu gihe cy'amashimwe iyi imani irambwe ngo ikwitayeho iyi imani ikoze zisoni the blasted the price sense abari bazi kugiye guhuma haleluya imani iravuze ngo oya kabiri nakongorera amashimwe mfite sinayavuga ngo ashire niwaretse ngo ndagare cyangwa ngo amashimwe kagirirwa umugisha stige eda distance ere preres de fas imana yo mwijuri irambwe ngo niyi kugendesheje amahanga imana irambwe ngo iguteje intambwe bigiye kumenyekana imana irambwe ngo ninkubwire ngo ikize kampani imbere yawe ara stide preres tasin my gun kandi yari irambwe ngo urugo rwawe nurunyamugisha imana ishimwe ati sinema umva ko yasavuse arambwiye kubaho neza kubera ko imana ituye iwawe yes amera b'imana amen amen haleluya arambwiye ngo ninkubwire ngo iguhaye bika yo gusinya imana ishimwe hari ibintu uri gusinya wakuraho sinya bagatera kashi imana ishimwe imana irambwiye haleluya shimwe yesu itasi shimwe prere chantrer nukuri imana iravuze ngo degende niye kumenyekanishije haleluya ugiye gukenerwa n'abakomeye ugiye gushakishwa n'abantu bakomeye imana iguhaye ubumenyi bw'uko abagiye kugusanga nabo babugukeneyeho umva uko Yesu ambwiye arambwiye ngo ntabwo uzigera ukora impanuka iyi imana irastide bright chance iravuze ngo oya mahora distance ma satani yibwira ko ariko imana irambwiye ngo ntabwo uzongera kwebesha haleluya tuyihereze icyubahiro haleluya tugiye gusenga aya maboko agutereke hasi yego Yesu yiteguye kuguterura aya maboko agutereke hasi uyu mugabo witwa Yesu yiteguye kuguterura abera b'Imana amen numvise ijwi rimbwiraga abamama bateranye abaki Imana yambwiye ngo mbabwire ngo mwandike vi abagabo ntimugire ikibazo andika vi andika noneho abantu basoje aya masengesho abantu batangiranye n'iyerekwa ry'umubyeyi aba bantu batangiranye n'iyerekwa ry'umubyeyi gira gutyo byitondeye apana kwandika vuba vuba oya andika buhoro buhoro kuko Imana irambwiye ngo hari ibintu vivuye icyumweru mugiye kwinjiramo n'icyumweru cyo gushima reka nkubwire icyo musho Imana irambwiye ngo nimubwire ngo ibiganza byawe Imana ibihinduye umuriro Imana ibihinduye umuriro abera b'Imana amen Imana ibihinduye umuriro kuko ari Imana ishoboye byose irambwiye ngo uhumure estide bray ugiye kugubwiriza mu bantu nyine twadahuje natwe uruhu imana ishize invitation imbere zawe nyinshi nukuri kw'imana nukuri kw'imana arazuriye giye mu bantu tudahuje uruhu ugiye gukorayo imirimo n'ibitangaza imana igiye kugukoresha ikiganza cy'imana kikubonetseho tuyihereze icyubahiro yokabza
mana mbwe ngo itanze perime muri aya materaniro iyi mana tuyikomera amashi imana itanze uburyo tugiye kumenyekana ko hari imana iyi mana ishoboye bingahe byose tugiye gutera haleluya eshatu amen singahe ubwira imana ngo ndagushimiye ko wohereje ambulance ku buzima bwanjye ndagushimiye ko hari icyo uremye bundi bushya aba papa amen aba papa amen mana mbwe ngo mu makofi imana isizemo ikintu gifatika ikintu gifatika ikintu gifatika imana ishimwe izi haleluya wazumvishe rimwe kabiri gatatu haleluya Sindi mwe mu izina rya Yesu kabiri gatatu sawa ngicare imani bahumugisha